abanyabakobwa bazikora ararongoye ati ubwo niwara n'ibarazikora bazikora mu gukwanyira ntago yishyuza ese ubundi ukuntu abakobwa bameze bakwemera uwo mwana wanjye ntago bamwemera rwose nanjye nicyo kimba bazakuba akora akorera ubusa umusore ubuze inkwana akajya gukora kwa sebukwe imirimo isimbura bakabona kumushyingira abakuru bemeza ko byaherukaga ku ngoma z'abami ari byo bita gutenda ibisa nk'ibyo byongeye kumvikana mu ntara y'amajyepfo umukobwa uyu mubyeyi Nyiramana Leonce wo mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyarubaka mu kagari ka Nyagishubi mu mudugudu wa Kabere avuga ko witwa Mvekure ibahimba mushi yafatiranye dusaye mu nguvaresi umuhungu ufite ubumuga bukomatanyije bwo kutumva no kutavuga uyu mubyeyi uwo mushinga akaba amaze imyaka itanu mukoresha imirimo yite y'agahato ngo azamuhembe umugeni bamusezeranyije ngo bazamuha umukobwa nge niko bambwiye bo ku giti cyabo umukobwa bazamuha n'ingoro hari uwitwa gakuru hari n'utwa gatoya n'ayandi mazina na Claudina mbese simbisobanuye kuko ni impanga ibyiri zihari akamushaka ubwo yirwa aragiye intama n'ihene ubundi n'imifuka y'ukwirwa yahira ubwatsi ndifuza ko bandekera umwana aho yarari nta kintu yabyari mutwaye uwo muhungu dusabe mu nguvaresi w'imyaka 24 y'amavuko TV na Radio 1 bimusanzaho bivugwa akakora ari gufasha umukobwa hari imirimo mu rugo avuye kuvoma kubera ko yarabonye ngiye yo uhituza ahita binyambura kugira ngo nyine tubashe kuvugana kubura urimiro ukoreshwa n'abafite ubumuga bukomatanyije ataruzi bigize ingaruka zo kuba ibi bitangazamakuru bibuze uko bimuvugisha ngo yitangire ubuhamya bw'impamvu hari uyu muntu kuko bari bamwiyamye ko adakomeza gukoresha uwo muntu utavuga kuko bamushore bamwereka umukobwa nyine akavuga ati oke ubu ndimo ndatanga inkwano oya abanyabakobwa bazikora ararongoye ati ubwo niwara n'ibarazikora bazikora mu gukwanyira ntago yishyuza ese ubundi ukuntu abakobwa bameze bakwemera uwo mwana wanjye ntago bamwemera rwose nanjye nicyo kimba bazakuba akora akorera ubusa rwose bagiye kurongorwa natwe ejo twumvise ko bose bagiye gukora impanga bagiye gukorera ubukwe rimwe ariko ubwo umukiragi bamusezeranya yuko azabona mu mwe muraba ariko urumva ntawe azabona mvuye kureba himba mushi bivugwa ko yasezeranyije umusore kuzamuhemba umugeni arabihakana ngo nta nakazi yamuhaye arari wabo akaza mu gitondo bitewe nuko abaje kwirebera ibiryo bakamugaburira bamara kumugaburira akirirwa aho ngaho koko pe ntabwo azi guhinga ngo ndavuga ngo abayagiye no kumpingira nta nakazi nigize muhereza Nyirahabimana Claudine n'umwe mu bakobwa babiri bamvuye kure yabwiye TV na Radio 1 uko yigeze no kwitaba ku biro by'akagari ka Ruri mu murenge wa Shyogwe ngasobanure niba koko ari uzashyingirwa dusabe mu nguvaresi yari yatureze yuko ngo bamushyingiye njyewe erega ni njyewe bavuga kitifa mbonye aravuga ati uyu mukobwa ntago ari uyu nguyu bamushyingira rwose asubiza amerwe mu isaho sindi umukazana we ku ruhande rw'umurenge wa Shyogwe umunyamabanga ashingwabikorwa yabwiye TV na Radio 1 uko iki kibazo atakiza agiye kugikurikirana mu butumwa bwanditse yagize ati ndaza kubaza ES wa kagari ambwira uko bimeze tumenye ibyo ari byo tumenye icyakorwa iki kibazo kigiye kumara imyaka irenga itatu giteza amakimbirane ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cumi mu mwaka wa 2020 uwari umunyamabanga ashingwabikorwa w'akagari ka Ruri Nsengimana Karisti nawe yagejejwe iki kibazo kiri kugarukwaho imyanzuro yafashe TV na Radio 1 bifite kopi ingingo yo gutenda ntacyo yigeze ayivugaho yanditse avuga ko mvuye kure atazagira umurimo n'umwe akoresha uwo muhungu ufite ubumuga niyo uwo muhungu yagiwe ndetse ategeka mvuye kure guhemba umuhungu amafaranga 5000 kuko mvuye kure yemeraga ko uwo muhungu yahakoze iminsi 5 gusa nyuma y'imyaka 3 na n'ubu ntikirakemuka abaturage barasaba ubuyobozi kugikemura kuko ngo babona kiri guteza amakimbirane Daniel Dushimumuremyi TV1 mu ntara y'Amajyepfo.